Semana, reka wenda ndeke kubigira burage, ahubwo ushobora kuba nawe cyatangiye kuguhombera. Si gishobora kuba cyatangiye kuguhombera kubera ko amashagaga wari ufite n'ukuntu wavugaga wikanankura, wavugaga ugira iki. Urumva umuntu yitamira kuriya nabonye buriya baragucuruza koko bigakunda. Wowe waracurujwe, si? Cyatangiye kwimyoza. Ni gutyo bigenda, ni gutyo bigenda. Niba muri biriya video hari imwe umuntu yigeze kumpeza ati: "Dore abandi bana." Urumva, ntago erega ujye wibuka ko uri umunyarwandakazi. Noneho numvishe ngo yakoze n'ubukwe. Ntuzi yakoze ubukwe ryari? Isimbi yakoze ubukwe ryari? Cyangwa ni bya bindi nyine abantu bifata bakavuga ngo baragiye. Umva nkubwire, Isimbi, rero ikintu utangiye kuzira, Abanyarwanda ntago bashobora gushyigikira umuntu wicara hariya akajya gukina pixi. Ubu ubuzima bwose waba uri kunyuramo, ntago washyigikirwa n'ibirara nyine bigenzi byawe. Ariko kuza hariya ngo waracuruje, uzatanga proof zihagije pe. Ndakurahiye, uzatanga proof ziri 100%, kubera ko umuntu nkawe noneho yewe, noneho hari ikintu yavuze ukuntu ngo yabayemo hariya nyine, ngo yagiye ngo uriya mugabo ngo akajya amukoresha ngo imirimo y'agatunambwenu. Isimba ararira, avuza induru ngo ararira. Natwe rega gashuteye nabi kandi warasaze, gaterwa amabyi ku munwa wa mwatewe uretse maze ngo kakimaraho. Urumva, nuko Isimba arariza, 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 ararize. Noneho nyuma ntegereza kumva ngo ahantu ngo bamucuruje, aba aravuze ngo ye ngo yanjugunye hanze, ngo yanjugunye hanze, ngo byagize ngo yanjugunye hanze, ngo nanze gukoropa itapi, ngo yarangize umukozi we ngo bamujyanye nyine i Burayi. Abantu nyine batabyumvise, agaterwa amabyi ku munwa nyine. Ubu se buriya yarazije mu biki kwishyomotsa hano we azamura akaboro yakomane, ariko yito azamura agapipi ke hano. Urumva, aromye agapipi n'amazi heda atanga nta ducanwa yigo. None se Isimbi yaje kuma gute we, ko mbere wabonaga ameze nk'ufite nyine, ameze nk'uwo biriya bibuno bye yari kubicugusa ubona ameze neza? Nawe sha, namwe musigaye mubeshya. Uri kubyumva? Nuko nuze wawe Isimbi aba Godfather aramubashije. Urumva, hari video yakoze ari kuvuga ukuntu bamugurishije. Nabonye abantu benshi baranantagenze, ariko mureke mbibi na bintu mbivugeho. Kuba umuntu yacuruzwa nibyo, ushobora kuba baragucuruje kigaragaza no muri ubwo buzima koko. Yegora, ni gute? Ni kimwe na biriya bya Congress. Gute umuntu agucuruza utabishaka, akubwira ngo utange agapipi ku ngufu, ukaza i Kigali ukongera ukanasubira aho bagucururiza? Mwagiye mureka uregana ruriya rugabo werekanye ngo iriya sura rwe ruteye ubwoba pe. Naraye nanarurota, gisa nabi kiriya kintu. Urabona ukibona ari uko gisetse, gisa nabi pe. Ariko umva nkubwire nawe Isimbi, Isimbi wowe wasaga nk'umuntu ubeshya pe. Niwe ahubwo ntabwo uzi kurongora, ariko ntabwo uzi guhimba ibinyoma ngo ushyire hari ikinyoma ukige neza, ugishyire hariya ku murongo. Nuko aho ibyo yakoze yavuze muri video, aravuga, aravuga, aravuga. Ngewe mu by'ukuri ibintu avuga rwose, Isimbi pe, aravuga ukajya kumva arisekeje nawe ngo "Oh my God," ngo n'ibiki byose. Ngo mana yanjye, nimbi nimbi ziriya zirasaza. Nibyo mujya mbwira abakobwa hano ngo mushyire mukure utuboko mu mufuka, mugerageze mukore, kuko ziriya nyagwa zirasaza iyo ugenda uzitanga ahantu hatandukanye. Noneho ngo ibaze umuntu akaza akavuga ngo bamugurisha akina ibiporono bingana kuriya. Namwe mumbabarire. Noneho yarangiza agahera gutaginga. Yewe, ariko uzi ko mwibonye ahereye ngo kuri ngo immigration, akoma muzi yuko izi nzego zacu zizajya muri ubwo busa bwanyu mwirirwamo mutaritse. Noneho sinzi iyo nigeze kubona afite akoyo k'umukara kabumbiye ahantu hamwe, noneho iyo agatazuye bari kugira kahita kabo tu iminyago mvuze nijoro. Noneho ubu ndaryama. Nuko arangije ati ngo bari kumugurisha, akora video, akoze video, akoze video, akoze video, birarangiye. Ngiye kubona mbona Godfather, umuntu wambaratse kwa Godfather yampemukiye. Kandi ntugire ngo birarangirira aha ngaha, chéri wanjye. Godfather yababwiye yuko muzajya mumyutinga abantu, ariko mutazajya mubaboroka. Mumbabare mumvugire kwa Godfather ko bamborotse, mumbabare mubimvugire. Uri kubyumva? Aje kwa Godfather, urumva ko biriya bintu bituma umutwe uva ku nyine imitsi y'umutwe sinzi ukuntu iba. Urumva, arangije. Amaze kugatonarika, twese turabibonye. Abantu batandukanye, abera, abazamuye, abarebare, abananutse, abagufa, abica ibigize iki, ibinyamajigo, ibiki byose, amaze kubimaze kumwurira, abarashe ngo njyewe ngo ndataginga, ngo immigration, ngo ndataginga. Kandi nabonye usigaye ugendana na Gikeri. Umva nkubwiye, niba uzi buruka iki kigarasha gashu, Inkotanyi zikora human traffic, ngo Claude wo katumba urunero, wo kagwa ku gasi, wo karwara imvunja mu kanwa, wo gatwara ubutuna budashira, wo karindagira. We uvuze ngo iki? Ni ubwa mbere nakira ikigarasha kuri ntuze yanjye. Ito Nyagasana kundinde, ngo Inkotanyi zikora human traffic. Gakorwe mu nda nyine ya butongo, wakimara we, ko gisa gusa nyakurisha umushino umushogoro we. Inkotanyi akoze Imana yanjye, reka nkuboroka kugira ngo nkomeze nkutuke. Ito uzagwa ahandi, ntabwo nari nakibonye. Urumva nuko Isimbi wawe aribaraguje, aribaraguje, aribaraguje. Namuborotse, ntabwo ni ubwa mbere ibigarasha bije ku ntuze yanjye we, mu izina rya Yesu, kuko nka ruriya ruba ruturutse he? Urumva nuko Isimbi wawe arijije, arijije, arangije ataginga ziriya nzego zose mwumvishe. Noneho Godfather amuhamagaye, aramubaza: "Se tubwire, bakugurishije gute?" Nyine ibintu nk'ibyo ngibyo aramubajije. Ngiye kumva numva arireguye ngo urumva ngo yaranjyanye, ngo arambwira ngo njye noza ngo amasahane, ngatangira kungira umukozi we, kuko ngo uriya mugabo wamujyanye, uri kiriya kigabo yari ari kudarapa, ngo ni kirumuna cy'umugabo bashakanye. Ese Isimbi yaba yashakana n'umuntu agakomeza n'ubundi agakina porno we? Njyewe simbizi pe, ibintu bya hano bisigaye binjagaraza. Bavuga impamvu. Umva ndaje, ni ukuri pe, niba ni mumvugiye kwa Godfather. Godfather ntabwo abizi ko bamborotse. Mumvugiye n'iriya nkecuru y'intuze yamborotse, kandi ikintu amborokera ndakizi. Cyakora yakoze ibigize icyaha. Urumva nuko arangije arabatagingagiza iki, nuko abaraje. Godfather amuhamagara amazi: "Si Simbi, Isimbi, byagenze gute?" Kandi si ikintu uri kuzira ndakizi. Uriya mukobwa ngo ni Gikeri, atera umwaku, nabonye musigaye mugendana. Gikeri nawe muri iyi minsi ndaratunaye. Ubwa mbere nababonye kwa Nuze muri gift hariya, muvuye kurya ubufiriti, ndababona muri kumwe. Mbabona nanone bagiye kubarya umusyo ko muri gukata hariya muri Nuze, iriya hoteli ntari mu mentioning izina ryayo, muri kumwe na Gikeri. Murongera ahubwo tubwire, Gikeri nawe asigaye akina filime asigaye akina porno mu ibanga he? Wenda ibyo ntabwo nkeneye igisubizo nonaha. Uvuge urumva ubu uragira gatanaze noneho ako se babaroze gufata amavideo mwese mutaracimye yo mwokacika amazuru mwe. Komana ako se uba noneho sinzi umuntu wakomezaga bambaza ngo mva ngo guca imyeyo ngo nta kintu bimaze. Mwa bakobwa mwe mwicaye hano, reka nongere mbibasubiremo irya nyuma: guca imyeyo bigira akamaro. Nizere ko ibyo ngibyo nuko mwarabyumvise. Nabonye musigaye mubi nasigaye mubirekodinga, mukagenda mukabidarapa, mukagira ibiki byose, ngo Gashumba ngo uzafungure ngo YouTube channel, ngo ujye uza ngo abe ariho ubitubwirira. Ere, urumva Gikeri nawe asigaye akina porno. Abantu muzabimubaze, kuko Gikeri maze kumubonana na Isimbi porno inshuro nyinshi, kandi rukaza hano ngo rwamamaza ibiryo, ngo nibyo. Reka sha, mba nababonye nuko mba nabihoreye. Mwebwe murabifite. Nta muntu nkurikirana utaraciye imyeyo, ibyo ntabwo bibaho. Kuko abantu bankurikirana hano bose, abantu baba baramforowinze, baba bafite mu mutwe chérie, baba bafite hano. Abantu bari hano bose baciye imyeyo. N'utarayica kandi, nyabuna ugerageze ukurure, niyo twaba ari dutoya. Rega ntabwo ari kimwe tuba tungana turiya dushyimbo tw'umukara cyane Isimbi niko tumeze, ni utuntu tw'udukara tw'utuntu turangwa tw'utushyimbo tubiri. Uzagerageze ukurureho gatoya, nibwo ibyo biporono byawe bizarebwa. None ubu ngubu basigaye bananiwe kukurebera porno. Nta muntu wakwicara rero porno ari Umunyarwanda zitarimo umuntu wacimye. Ubu se uwo muco wowe uri kuvuga ni uwuhe? Nta n'umuco ufite, ahubwo uragenda n'akabuno kawe mana, mo imbere gasa nabi, ni wowe uri kugatandaritsa hariya. None bimaze kukujagurana ngo inzego zacu, ngo ndataginga ngo RIB investigation, ngo ibiki n'ibiki. RIB mwabonye yuko izajya yirirwa muri ubwo buno bwanyu muba mwarakuye inaha mujya kugurisha, mukumva yuko ngo RIB ngo izajya iza ikabukurikirana, ngo immigration, ngo baransuzuguye. Umva nkubwire. Wafashe icyo Cyongereza uzi, ko uzi icyo, ko numvishe uzi ururimi neza, ukagenda ugasaba akazi, ugakoresha ururimi rwawe, ukajya ureka kwirirwa utanditse imyoyo hariya wantuzewe.